Amazina ya gatatu ni amazina twitwa n'ibyago. Iyo wakoze accident ugacika akaguru, bakwita nde? Iyo wapfushije umugabo, bakwita nde? Iyo wapfushije so na nyoko, bakwita nde? Ubu njye ni uko nitwa, ndi imfubyi. Warikuraho ukajya he? Amazina ya gatatu, umva, reka amazina ya gatatu ni amazina twitwa n'ibyo dukora. Unyonga igare bamwita nde? Utwara moto bamwita nde? Utwara imodokari bamwita nde? Uwubaka bamwita nde? Umufasha bamwita nde? Ubu njyewe nitwa nde? Pasita. Amazina twitwa n'ibyo dukora. Accident bwa mbere saa 8 z'ijoro, nyir'inzu abizi neza ko amanitse akaguru muri salon. Saa 8 z'ijoro yanyohereje message ivuga ngo: "Uribuka ko itariki y'inzu yarenze? Ni inshingano zanjye kubikwibutsa, pasite." Kandi aryongeraho. Bandi barasinziriye, njye ndi ku buribwe bw'akaguru kambaye igisima. Mana itabura uko ibigenza, muri ako kanya mpita mbona akamessage. Ubundi hari utumessage ubona amazeru, ukajya uyasubiramo kandi ari ku manywa. None hari nijoro. Ako kanya, minota 30, mbona amafaranga, ku buryo namwishyuye 100,000, hasigaraho n'ibindi kuri telefone. None icyanejeje ni iki? Ejo bundi nari ndyamye iwanjye, akaguru kamanitse, ndivuga ngo nubwo nabazwe ariko ndi iwanjye, nyir'inzu ese uragira ngo ni ahantu ra inzu? Nabuze uko nyita isanzure. Ni ikintu cy'ikigari cya danger, tagira ngo ni inzu gusa, ni uruntu rw'uruzu. Gupfa wenda ntabwo urumva utazapfa bitewe n'ibyo Imana yakuvuzeho. Reka mbivuge gutya: korera Imana nk'uwo bari butere ikinya nimugoroba, ko bagutera ikinya ukahita ukuraho. Barakisekuye abashumba, uri kubyumva? Kandi nta mikino, ganga arakigutera. Bakuriye mu mashuka ashaka kubafasha, reka twabirangije, ibindi turabyikorera. Rero haba harimo n'utuntu tw'utumikoro, mbese bagashyiramo indirimbo, bakubaga uri kumva indirimbo. Uwo mudogiteri ahita ababwira ngo mushyiremo iza wa musore wabo wa mubwongo, ni Israel Mbonyi yavugaga. Nararirimbye mu mutima. Noneho bakuru bakubitamo fore zo bari bucomeka amaguru, ukajya noneho ukajya wumva utuntu turi gushirira. Nabanje kugira ngo ni insinga zahiye mwana. Shaka kubabwira ngo dusohoke, birimo birashya. Nihumurije, numva n'ubwotsi bw'utugufwa twajyawe. Korera Imana nk'uri bugagare mu kanya mwana. Kandi nagiye kwa muganga nitwaye, Mana yampaye n'ikimodokari giparitse. Ejo bundi ndwaye aduciye amafaranga menshi, ariko mituweli iradufasha, twishyura amafaranga. Iyo umuntu ari kuvuga ibihumbi 100 kubera utwuma bantije tu, ngo kandi bazadukuramo. Nzi ko natuguze, none ngo bazanadukuramo, ntabwo natujyana, turimo indani. Baragutiza mwana. Madamu avuye kwishyura ibyo 100,000, yaje ari kurira. Ndamubaza ngo ni ukubera iki? Arambwira ngo iyo twabyaraga twaburaga 3,500 dufite mituweli. None chéri, mvuye kwishyura, kandi ndababajije ngo nishyure kuri mobile money cyangwa nishyure cash? Mani she, ko nabonye uburyo nivuza ntahamagaye, ntabwo mwabyumva. Agafuka k'umuceri twebwe ntabwo gashira kuri ukabona kamanuka, kibaza ati bagateretse hejuru y'umwobo. Mperutse kubaza abo baji banjye. Abo bakomando twibanana kuri iyi mihanda, ndababaza ati: "Ariko ka gafuka k'ibiro 10 ka kawunga mu gasonga kangahe?" Bahita banyita viyerera, tumva viyetu tiviyeti, tugasonga kabiri hagasigara ikiro. Ibaze, abo bantu wabagurana ikoti ry'120? Ntabwo byavamo. Iyo ngiye guhaha ugira ngo ndarangura, ndacuruza. Noneho hariya twimukiye babonye ukuntu mpaha, bahita baza gusaba ibiryo by'ingurube, ati: "Pasita, turere ibiryo bisigara biba ari iby'ingurube, mujye mubiduha, twe ntabwo dusigaza, turunyugu tuva ku meza dukombye." Nsabe madamu yigire hino, ya shumi yanjye yanyemeye mwana. Numva mwebwe imitoma yanyu nyine ni ya yindi, nanjye ni iy'imihanda, yaranyemeye. Nazaga hano narakuyeho, warakoze kunyemera. Yego. Ariko Yesu nta soni agira mwa. Ubundi kumpamagara mu giterane cyo gushima Imana sida bwa mbere saa 8 z'ijoro, nyir'inzu abizi neza ko amanitse akaguru muri salo, saa 8 z'ijoro yanyohereje message ivuga ngo: "Uribuka ko itariki y'inzu yarenze? Ni inshingano zanjye kubikwibutsa, pasite." Kandi aryongeraho. Bandi barasinziriye, njye ndi ku buribwe bw'akaguru kambaye igisima. Mana itabura uko ibigenza, muri ako kanya mpita mbona akamesaje. Ubundi hari utumesaje ubona amazeru ukajya uyasubiramo kandi ari ku manywa, none hari nijoro. Ako kanya minota 30 mbona amafaranga, ku buryo namwishyuye 100,000, hasigaraho n'ibindi kuri telefone. None icyanejeje ni iki? Ejo bundi nari ndyamye iwanjye akaguru kamanitse, ndivuga ngo nubwo nabazwe ariko ndi iwanjye, nyir'inzu ese uragira ngo ni ahantu inzu nabuze uko nyita isanzure, ni ikintu cy'ikigari.